Yegosha. Ariko fufu. Rekamubwire buriya. Ubwiza bw'abantu ntago barabumenye. Ntago ari isura sinse kose umubyimba ahubwo umutima mwiza uri ku kazi. Ibyo. Akubera kose basi ukubeshya pe. Buriya iyo umuntu azi inshingano ze mu kazi agakora neza agashyiramo umwihariko agakorana discipline. Ntakuna kazi katagenda neza gutyo. Uzi rero uko bigiye kugenda kubera iyi kayi umpaye nkwemereye ve karaburi munsi nakabonye urakamwa ntacyo nayenze ku buryo mu kanya hanyuma ubwo tegura utundi vuba vuba Ndamahoro rwose.
Hamje sinanakeka sinanatekereza no kuhamenya pe. Nako ajya ngo ari nk'abantu mufitanye gahunda. Oya nana nta muntu da. Nuko nyine na hanyuze. Noneho ndavuga nti reka nica akanyota. Ibi byo bari umuteguro, ariko nta yindi gahunda. Ni umuteguro se ku buryo bisanga cyangwa urabyakana byo? Fofofo! Karame? Hakunye ndabona udatuje sinzi ikibazo ufite. Cyangwa nuko ngutunguye nkazi utari uzi ko ndi buzima. Asoreba fofo. Fofo uzi ubwenge. No, Papa, ça va, bon appétit. Merci. Oui, je suis là. Je suis là.
none se urayimara iyi ndayimara ni yanje bamuzaniye umuzaniye isanzwe amafaranga waretse tugasangira ntago dusangira saferi ntago nsanya na macandwe iyi ni yanje nawe bakuzanira yawe bamuzaniye amafaranga mfite papa safa bamuzaniriye nje ndavuze ngo genda umuzaniye none uwo buruka ngaho tayishyuye cyangwa wigira nibice genda umuzaniriye ubwo nuyizana ntayishyure n'ukuvuga ngo urayishyura cyangwa uzahengira cyangwa uzahatira ibirara fofo nakubwiye ngo genda uzane waye urumva kandi urava kuyishyuye mureke twenjoying iyi nkoko wadorira ryo umva mbabara ahubwo tuyirye pe ayene Why is an Econa near Cuyusura? Nicona Nera, if just a little story of the Terricanic. Now go, Major Mutamit, Sikara Shaka. Papa Savare for me, Jerry. Unamitrum Gomco, when I affect to Moshe when I'm going well. Hamitrum Gom. Come here, Ned. I go so woody movie. Sikay Shaka, the Kayasara Macanja and Ramos, you go. Chamuzi kibyawe byose abantu batabizi batazabimenya. Ubwumva ibintu ko abantu batazabimenya. Sony witeretse neba wikweze mu ishati y'umweru wagira ngo ugiye mu bukwe amajere ya kase nakubwira wiyogoshesheje nkayoberwa mama ko gatangaza ko umugabo aho ariko nkawe reka nkubaze kupasa va. Uje menya kushaje. Ubu si yaba atari saveri na wimfura. Ngo azambwira ibyawe byose nibyo wirwa woshyama abantu ngo rizaba sorereka Rumupfangabo wapfushije umugore. Abandi ngo naba divorce ngo barashaka abandi bagore. So kwirwa mwangaza abana babandi. Umvura yishyura, urayishyura. Saveri rya vuba tugende. Aha reka nirire tajyanye sinabi. None ndebe kutayishyura. Kiba wicyara ko nibiki. Waje kwitereka mu maza meza gutyo wagira ngo uri nk'umugabo utaha muri etage rega ntabwo muri gitwe kimwe nawe rekera ntabwo muri gitwe kimwe nawe ndakukugwaho kwareba rekera turyiye nkuko turyi kise umva reka nkubwire uyu mugabo utamubwiye ntanu rwasacuka ku ngeso nk'izi ngizi yari yagusezeranyije ibiki n'ibiki ntabwo ari gusezeranyije juru n'isi byose ko azabiguha mujye mumenya yuko ibyo mamukora tubimenya nabandi bagabo nkawe bajye babyumvira nabandi uzajya ubavuga cyaka ko kwa bose babaye nka Saverine asoni ko ntacyo urenza hose ntabwo muziranye ntabwo muziranye urare no gusiga ikiro cy'inyama mu rugo rwawe uje kugura amakoko n'imbuto udaheruka no kugurira abana bawe Angiza ngo umugabo rego wambaye ikote wambaye ijire ese ubundi kwate wajyanye ryo riri riri hehera ko ntacyo y'imodoka iri sabira ngo kwatugende musura yisise ngo kwatugende ntabwo ari nyanja kandi yakandika ubu sizi nko ngo kwatugende ariko aha ngahura bose Sava ni ni wihanga. Basa fa kwa jisa tayi ni. Zona fakitira changa ko uji wadir. Zungu zama wana zona fakitira changa changu rego koma na manages. Imana igira kontwari cyangwa ukora muri nuza muhariya mu ni imana ni imana cyangwa kuburyo iri bukwishyurira cyane ingena ntayishyuza ahengera ngo komane ngo ko mbi gusa